ashimwe ka dushimira imana cyane muri gitondo cy'isabato ko nanone ku buntu bwayo tubashije kuba imbere yayo izina ry'imana rihabwa icyubahiro ntabwo hari imbaraga z'ubuntu si n'ubushake bwacu ahubwo n'ubushake bw'imana ni ukuboko kwayo gukomeye kuba kwabikoze izina ry'imana rihimbazwe tugiye rero kuganira nk'uko gahunda mwayihawe ku bigendanye na Eliya azamurwa mu ijuru mu kuri kw'iki gihe nk'uko mwigisha yabivuze nitwa Rudi Mukamunana njye tugiye kuganira Imana twese duhana umugisha reka rero turebere hamwe iki cyigisho Eliya azamurwa mu ijuru mu kuri kw'iki gihe kiri mu rwa kabiri rw'abami igice cya kabiri murongo wa kabiri ingingo ngiye kuganiraho namwe Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye Beteli Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara nuko baramanukana bajya i Beteli aya ni amagambo yari atangaje igihe Eliya yari agiye kuzamurwa mu ijuru twaraye tubonye amateka akomeye tuyagerageza kongera kuyasubiramo gatoya kuko ntabwo wahita uvuga kuzamurwa mu ijuru utavuze Eliya uwo ari we tugiye kubanza kureba uyu mugabo Eliya na nimugoroba twabirebye ariko twongere tubirebeho gatoya Eliya ni muntu ki mu gitabo cy'abami n'abahanuzi batubwira amateka ya Eliya ko yari umuntu utangaje yabayeho mu gihe cy'umwami Ahabu wari uyoboye ubwoko bw'Abisiraheli mu misozi y'i Galeyadi agana iburasirazuba bwa Yorudani hari hatuye umugabo wari ufite kwizera kandi wasengaga ndetse umurimo yakoraga ashiritse ubwoba wari ugamije gukoma mu nkokora buhakanye bwakwiraga byihuse muri Isiraheli kubera ko atabaga mu mujyi w'ikimenywa wose ndetse mu buzima busanzwe ntabera afite umwanya wo hejuru nyamara Eliya w'Itishubi yinjiye mu murimo we yiringiye umugambi w'Imana wo kumutegurira inzira no kumuha kugera ku ntego mu buryo bukomeye amagambo yo kwizera n'imbaraga niyo yabaga mu kanwa ke kandi imibereho yose yari yarayeguriye umurimo w'ubugorozi ijwi rye ryari urangurura mu butayu acyaha icyaha kandi arwanya gusakara kw'ikibi kandi ubwo yasanze abantu acyaha icyaha ubutumwa bwe bwatangaga umuti uvuye Galeyadi umuri imitima yo kamwe n'icyaha y'abantu bose bifuzaga gukira igihe Eliya yabonaga Isiraheli irushaho kwimbika mu gusenga ibigirwamana yagize agahinda kenshi kandi biramurakaza cyane Eliya rero yari umuntu udasanzwe wiberaga hari Itishubi wababazwaga cyane n'ibyaha byakorwaga muri Isiraheli Imana imuha imbaraga imutera umwete kugira ngo atange ubugorozi muri Isiraheli dukomeze kwibuka yuko cyari igihe cy'umwami Ahabu wari ufite umugore witwaga Yezebeli Imana yari yarakoreye ubwoko bwayo ibikomeye yari yarabukuye mu bubata kandi ibuha ubutaka bw'abanyamahanga kugira ngo bitondere amategeko ye bakurikize ibyo yategetse nk'uko tubibona muri Zaburi 145:45 nyamara imigambi myiza y'Uwiteka noneho yasaga nk'iri hafi kwibagirana mutekereza imigisha yose Imana yari yarahaye Isiraheli ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo imigambi myiza y'Uwiteka noneho yasaga nk'iri hafi kwibagirana kutizera kwagendaga gutandukanya ubwoko bwatoranyijwe n'isoko y'imbaraga zabwo vuba vuba iki cyari ikintu kibabaje cyane abari barahawe imigisha itangaje
nibo bari barimo noneho gutandukana n'isoko y'imigisha. Eliya yitegerezaga ubuhakanyi ari aho yibereye mu misozi maze asabwa n'agahinda. Eliya afite intimba nyinshi mu mutima, yinginze Imana kugira ngo ikumire ubwo bwoko bwari bwarahiriwe mu nzira zabwo mbi. Bwari bwarahiriwe mu nzira zabwo mbi. Kandi ngo niba ari ngombwa bugenderere ibuhane kugira ngo bubashe kubona neza uko bwatandukanye n'ijuru nk'uko biri koko. Eliya yifuzaga cyane kubona Abisirayeli bagaruka bakihana mbere y'uko bajya kure mu gukora ibibi kugeza ubwo bateza Uwiteka kubarimbura bikomeye. Nguyu mugambi Eliya yari afite. Yagize agahinda kuko ubwoko bw'Imana burimo kugenda butakara vuba vuba, ariko agira intego y'uko yifuza kubona bugaruka bukihana mbere y'uko bugerwaho no kurimbuka. Isengesho rya Eliya nk'uko abami n'abahanuzi hatubwira ryarasubijwe mu cyigisho cya cyenda, nicyo nari ndimo. Aya magambo niho ari itangiriro ry'icyigisho cya cyenda abami n'abahanuzi, ngira ngo twakomeza kuko nari mugoroba aya magambo twayarebyeho ntabwo nyatindeho cyane. Mbese hari undi muntu wakoze ubugorozi bukomeye muri Isiraheli? Mushobora kuvuga benshi, ariko hari umwe wanyuze umutima wanjye wakoze nawe ubugorozi bukomeye muri Isiraheli. Wowe yari n'umwami witwaga Yosiya, wari umwami wimye ku ngoma akiri muto cyane, afite imyaka 8 gusa. Urwa kabiri rw'abami igice cya 22 kugeza mu gice cya 23. Ntabwo turi bugisome cyose, ahubwo kuko mu gihe cyo kwiga nk'uku nguku aba ari ukugira ngo umuntu wese asogongere. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwira muri Zaburi ngo musogongere umenye yuko Uwiteka agira neza, ni ukugira ngo umuntu wese arusheho kurarikirwa kwinjira muri Bibiliya. Rwa kabiri rw'ingoma igice cya 22 hatubwira iby'ingoma ya Yosiya, ukuntu yagize umugisha cyane wo kujya ku ngoma yari afite imyaka 8. Aza rero gukora ikintu gitangaje, asanisha inzu y'Imana mu gihe barimo bayisana, barimo gukoramo amasuku, haboneka mu gitabo. Kandi umwami Yosiya amaze imyaka 18, turi ku murongo wa 3 wa cyace cya kabiri cy'abami 22. Umwami Yosiya amaze imyaka 18 avutse, tuma umwanditsi we Shafani mwene Asariya mwene Meshurani mu nzu y'Uwiteka, ati zamuka usange Hilukiya umutambyi mukuru, umubwire abari feza zizanwa mu nzu y'Uwiteka, izo abarinzi b'urugi basonziranyije mu bantu bazihe bategeka umurimo wo mu nzu y'Uwiteka, kugira ngo zihabwe abakozi bo muri iyo nzu y'Uwiteka. Basa n'ahasenyutse nk'ababaji n'abubatsi n'abubakisha amabuye, kandi izindi bazigure ibiti n'amabuye abajwe byo gusana inzu. Ariko izo feza babahaye ntibagombaga kuzibamurikisha kuko bakoraga ari abiringiwe. Abasannyi rero mu gihe bari barimo gusana inzu y'Uwiteka guhera ku gice ku murongo wa 8, uwitwa Hilukiya umutambyi mukuru abwira Shafani umwanditsi ati ntoye igitabo cy'amategeko mu nzu y'Uwiteka. Hilukiya ahera ko agiha Shafani umwanditsi aragisoma. Igihe rero bagisomaga umwami murongo wa 11, umwami amaze kumva amagambo yo muri icyo gitabo cy'amategeko ashishimura imyambaro ye, umwami ahera ko ahetegeka Hilukiya umutambyi na Hikamu mwene Shafani na Kibori mwene Mikaya na Shafani umwanditsi na Asaya umugaragu w'umwami ati nimugende mumbarize Uwiteka njye n'abantu n'Abayuda bose iby'amagambo yo muri icyo gitabo cyabonetse mu nzu y'Uwiteka, kuko uburakari bw'Uwiteka budukongerejwe ari bwinshi ku bwa basokuruza batumviye amagambo yo muri iki gitabo. Bakore
ibyo twandikiwe byose. Yosiya yagize umugisha utangaje, yasomewe aya magambo yo mu gitabo cy'Uwiteka, arangije abona yuko ibyari byanditse muri iki gitabo bose batabishohoje nk'uko bikwiriye, nuko arababara cyane. Nawe yagize agahinda nk'uko Eliya yagize agahinda. Mu gice cya 23 rero ndimo kwihutamo muri iki gitekerezo uhereye ku murongo wa 4, nuko mwami ategeka Hilukiya umutambyi mukuru n'abatambyi bari mu mwanya wa kabiri n'abarenzi b'inzu gukura mu rusengero rw'Uwiteka ibintu byose byaremewe Bali na Ashera n'ingabo zose zo mu ijuru, abitwikira inyuma Yerusalemu mu kabande. Ahangaha Yosiya akora ubugorozi bukomeye, ibintu byose by'ibigirwamana arabitwika. Murongo wa 6, akora igishushanyo cya Ashera mu nzu y'Uwiteka kijyana inyuma Yerusalemu ku kagezi kitwa Kidironi, agitwikira kuri ako kagezi. Ni byinshi. Noneho Yosiya ategeka abantu bose kugira ngo rwose barahirire kumvira Uwiteka. Rero iki ni igitekerezo kindi kiri muri Bibiliya, ntashatse gutindamo cyane, cy'uburyo igihe cyose habaga hariho gusubira inyuma mu by'umwuka, Imana yashyiraga mu mutima w'abayumvira w'abayeguriye kugira ngo bakore ubugorozi muri icyo gihe. Niko byagenze ku gihe cya Ahabu, Imana ihagurutsa Eliya. Niko byagenze kuri iki gihe, umwami Yosiya arahaguruka kugira ngo akure ibizira byari bimaze kwinjira mu nzu y'Imana. Natwe turareba icyo Imana igomba gukora muri iki gihe, kuko ntabwo uyu munsi aribwo yakucecekera, ahubwo n'uyu munsi iri kuturarika. Mu byaduka byo mu minsi y'imperuka, ingingo y'ijana 187, tubwirwa amagambo atangaje avuga ngo itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa 7 rizapimwa ku minzani yo mu buturo bwera, rizacirwa urubanza hakurikijwe amahirwe n'inyungu ryabonye. N'ibinararibonye yaryo y'iby'umwuka itageze ku rugero rw'ubuntu Kristo yarihaye, atanze igiciro kitagira akagero, n'imigisha ryahawe itararihesheje imyiteguro ikwiye ngo risohoze umurimo ryashinzwe. Ubwo noneho rizacirwaho iriteka ngo wasanzwe udashyitse, rizacirwa urubanza hakurikijwe umucyo ryahawe n'ibihe byiza ryahawe. Ingingo ikurikiraho iravuga imiburo yo gucyaha kw'intangarugero bahawe yagaragariye mu gusenyuka kw'ibyumba byari bifitiye umurimo akamaro mu buryo bw'umwihariko. Iyo miburo iratubwira iti buka wavuye ukagwa wihane kuri mirimo nk'iya mbere. Natwe Imana ntabwo yigeze itureka. Reka twikomereze Eliya, kuko turashaka kugera ku kuzamurwa kwe. Eliya nk'umuhanuzi w'Imana, nk'umuntu wari ubabajwe n'ibyarimo bikorwa muri Isirayeli ku gihe cy'umwami Ahabu, wari ufite umugore Yezebeli, yababajwe n'ibyakorwaga maze aza gucyaha ububi bwari buriho, akaga kari kari. Umuhanuzi Eliya rero wakoze ubugorozi muri Isirayeli ku ngoma yahawe na Yezebeli, ageze igihe cyo kuzamurwa mu ijuru, mbere y'uko agenda yagombaga kunyura i Beteli. Ese mutekereza iki kuri aba bantu babiri, Ahabu na Yezebeli? Ahabu yari ahagarariye ubwoko bw'Abisirayeli. Yezebeli se ko bisobanurwa iki? Abafite hari Bibiliya nini zibamwe amagambo y'amazina asobanuye. Yezebeli ubundi bivuga celibateri cyangwa umuntu udafite darashatse umugore. Ahabu rero muzi ko igihe yajyaga ku ngoma ngo yakoze ibyaha, ariko ariyongeza ashaka Yezebeli, umuntu wasengaga ibigirwamana, umuntu wari utandukanye no kubaha Imana. Iki gihe hari harabaye ikintu gikomeye cyane
cy'ubusambanyi mu by'umwuka, kwihuza k'ubwoko bw'Imana n'ibigirwamana. Ariko Eliya yaje gucyaha ako kaga kariho, ariyo mpamvu natwe uyu munsi igihe habonetse kwifatanya kudahuje Imana ishaka yuko aboneka umuntu cyaha nk'uko byagenze mu gihe cyahabu nezebere. Eliya yari yageze igihe cyo kuzamurwa mu ijuru, mbere y'uko agenda agomba kunyura i Beteli. Kuki agomba kunyura i Beteli? Ni ibibazo bibaza, nanjye mbasha kubyibaza. Hari abandi bantu b'Imana se banyuze i Beteli? Ese Beteli isobanurwa ite? Reka turebe abandi bantu banyuze i Beteli. Itangiriro 12 umurongo wa 8 tubona umugaragu w'Imana Aburahamu, igihe Imana yamuhamagaraga kugira ngo ave muri buri y'Abakarudaya, Aburahamu nawe yageze i Beteli habamba ihema yubakira y'Uwiteka igicaniro. Itangiriro 13 umurongo wa 3 na 4 yambarizayo izina ry'Uwiteka. Ese na Aburahamu wenyine? Ahubwo hari undi wanyuze i Beteli. Yakobo nawe, itangiriro 28 reka aho tuhagiye tuhasome. Itangiriro igice cya 28 guhera ku murongo wa 10 Imana ibonekera Yakobo mu nzozi. Yakobo mwibuke Yakobo igihe yahungaga mukuru we Esawu. Yakobo ava i Beresheba agenda yerekeye Harani guhera ku murongo wa 10. Agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze, yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukagera mu ijuru, rukageza umutwe mu ijuru, amarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati, ndi Uwiteka Imana ya sokuruza Aburahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Nizere ko mukinyumva mugikurikiye. Mbese turi kumwe? Mbese muranyumva? Mana ishimwe, ndabona tukiri kumwe. Turi mu itangiriro igice cya 28, twahereye ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 17. Yakobo ahunga Esawu. Twari tugeze ku murongo wa 15. Igihe yabwirwaga amagambo nyuma yo kubona rwa rwego, abwirwa amagambo mu mudere, ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati, ni ukuri Uwiteka ari aha hantu, nanjye nari ntabizi. 17 aratinya aravuga ati, erega aha hantu hateye ubwoba, aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Aleluya. Yakobo aratinya aravuga ati, erega aha hantu hateye ubwoba, aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo azinduka kare, yenda ibuye yiseguye
ararishinga ngo ribe inkingi arisukaho amavuta ya Elayo 19 aho hantu ahita Beteli. Ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi, Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye kandi nyindira muri urugendo ngenda ikajya imi byo kurya n'ibyo kunywa byo kwambara nzagaruka guha data amahoro n'ibindi. Ati Uwiteka azaba Imana yanjye. Yakobo yagize umunezero mwinshi igihe yabonaga uru rwego, igihe yarotaga akabona uru rwego rwarushinzwe hasi rukagera za umutwe mu ijuru ngo abamarayika b'Imana baruzamukiraho barukarumanukiraho. Mu bami n'abahanuzi murihangana, ndakoresha igitabo ntabwo ayo magambo nayanditse. Mu bakurambere n'abahanuzi mbabarire, abakurambere n'abahanuzi igice cya 17 ni paji ya 91. Afite igitabo ubugabo ari muri abafite soft barareba igice cya 17 Yakobo ahunga n'ubuhungiro bwe. Ku gika cya 3 tuhabona icyo Yakobo avuga, icyo ijambo ry'Imana itubwira ku byabaye kuri Yakobo. Duhere ku gika cya 3 baraza ngo nimugoroba w'umunsi wa 2 yari ageze kure y'amahema ya se igihe Yakobo yahungaga, yumva ari igicibwa. Murambo barandahera ku gika cya 3 yumva ari igicibwa kandi amenya yuko ibyago bye byose yabitewe n'inzira mbi yanyuzemo. Agira ubwihebe mu mutima we ku buryo atagerageje no gusenga. Yakobo yari yahunze mukuru we Esawu ashaka kumwica kuko yari yatwaye umugisha we, kandi muzi ko yari awugenewe ariko awubona mu buryo bw'uburiganya afashijwe na mama we. Rero nimugoroba w'umunsi wa 2 yari amaze kugera kure y'amahema ya se. Ntabwo byorohera umwana kugira ngo atandukane n'umuryango we. Yakobo rero byamubayeho ntabwo byari bimworoheye kandi ntabyo yari yarateguye, ahubwo byamubayeho bimutunguye. Ngo arangije yumva ari igicibwa kandi amenya yuko ibyago bye byose yabitewe n'inzira mbi yanyuzemo. Agira ubwihebe mu mutima we ku buryo atagerageje no gusenga. Yagize ubwihebe bukomeye ntiyagerageza no gusenga. Yumvaga ibye byamurangiriyeho ariko kandi yari afite irungu ryinshi. Yumva akeneye uburinzi bw'Imana kurusha mbere hose. Yari umwana ubundi watese wibaniraga na mama na papa kandi mama wamukunda cyane, none yageze ahantu batari kumwe agera kwiheba maze yiha n'icyaha cye. Amarira ari yose yingingira Imana kumwereka ikimenyetso cy'uko itamuretse. Nta byiringiro byari bikimurimo kandi yatinyaga yuko Imana yamugize igicibwa. Ariko imbabazi z'Imana zari zikiri ku mugaragu wayo ucumura. Amena. Kandi wari wihebye. Uwiteka kubw'urukundo rwinshi yagaragaje icyo Yakobo yari akeneye cyonyine ari cy'umukiza. Yari yaracumuye ariko ahishurirwa uburyo yakongera kugererwa neza n'Imana. Aguye agacuho, uwo mugenzi arambarara hasi yisegura ibuye. Ubwo yari asinziriye abona urwego rushinzwe ku isi umutwe warwo ukagera mu ijuru. Kuri urwo rwego amarayika bamwe baruzamukiraho kandi bakarumanukiraho. Uwiteka yarahagaze ku mutwe warwo kandi ijwi rye ryumvikaniye mu ijuru rivuga riti, ndi Uwiteka Imana ya sokuruza Aburahamu, Imana ya Isaka,
muri wowe no mu rubyaro rwawe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Iryo sezerano ryari ryarasezeranijwe Aburahamu na Isaka, ubwo ryari ryongeye gusezeranwa Yakobo. Nibwo rero havuzwe amagambo ahumuriza kandi amusubiza mu intege, ngo dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko nasagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Nihuse kumenya yuko umugambi w'Imana uzasoherezwa muri we byagombaga kumutera gukomeza kuba indahemuka. Muri izo nzozi paje 94, muri izo nzozi umugambi w'agakiza werekwa Yakobo mu buryo yari akeneye icyo gihe. Urwo rwego rutari rumusobanukiye n'ibyarwo yeretswe mu nzozi rwari rumwe n'urwo Yesu yavuze igihe yaganiraga na Natanaeli. Yesu yaganiraga na Natanaeli akamubwira ati, muzabona ijuru rikingutse, amareka y'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamanukiraho. Yohana 1:51. Icyaha cya Adamu na Eva cyatandukanije isi n'ijuru ku buryo umuntu atagishobora kugirana isano n'umuremyi we. Nyamara isi ntiyasigaye idafite ibyiringiro. Amen. Urwo rwego rugereranya Yesu ari we watoranyijwe kuduhuza n'Imana. Kristo ahuza umuntu n'isoko y'ubushobozi butagira akagero mu ntege nke ze no kutagira gifasha kwe. Ibyo byose byahishoriwe Yakobo mu nzozi. Mu nzozi ze nibwo ako kanya asobanukiwe na bimwe mu byo yahishuriwe. Yakomeje mu mibereho yose kwiga ko kuri gutangaje kwabyo kandi arushaho gusobanukirwa n'ibindi. Yakobo yakangutse mu gicuku ijoro rishigije, inzozi zari zarangiye. Umucyo w'inyenyeri ni watumaga ahweza buke, akabona ikirere n'urugeregere rw'imisozi y'imirambi yo muri ako karere. Ariko yari azi neza yuko Imana iri kumwe nawe. Ni ukuri Uwiteka ari aha hantu, niko yavuze ati, nanjye ntari ntabizi, aho hantu nta kindi ni inzu y'Imana. Aha niho rembo ry'ijuru. Ese twasobanukiwe icyo Beteli ari cyo? Yakobo muri iki gice cya 28 niwe uduha ubusobanuro bwuzuye bwa Beteli icyo ari cyo. Yakobo yari yatandukanye n'umuryango we kubera icyaha cye cy'uburiganya. Igihe yari arimo ahunga amaze kugera kure y'iwabo, ngo yatekereje ku byamubayeho, atekereza icyaha cye ndetse arihana, yumva umutima we rwose wanze icyo cyaha, yumva yabaye igicibwa kandi amenya yuko ibyago bye byose yabitewe n'inzira mbi yanyuzemo. Twabisomye kuri ya page ya 96. Maze n'ubwihebe bwinshi ngo yumva ananiwe no gusenga, ariko arangije ariryamira. Nibwo yabonaga ruriya rwego. Nkuko rero tubibonye kuri page 94, ruriya rwego rusobanura Yesu. Nkuko muri Yohana 14:6 batubwira ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data atamujyanye. Yakobo yahawe ubumure yuko nubwo yatandukanye n'umuryango we kandi yatandukanye n'Imana kubwo icyaha cye cy'uburiganya, ariko hakiri ubuhuza, hakiri amahirwe yo kongera kwiyunga n'Imana. Muri Zaburi 58:4 haduhishurira uburyo umuntu avuka atandukanijwe n'Imana. Zaburi 58:4 haratubwira ngo umuntu atandukanywa n'Imana ahereye mu kuvuka kwe. Natwe twavukiye mu byaha, twavutse dutandukanyijwe n'Imana. Icyakora ntabwo ari benshi bamenya ibingibi. Bumva baravutse bisanzwe, bumva nta n'ikintu bibatwaye. Ariko ijambo ry'Imana atubwira ngo abanyabyaha batandukanywa n'Imana mbere kuvuka kwabo. Iyo bavutse uwo mwanya baribagiza bakabeshya. Ntabwo ari ukubeshya gusa, ahubwo n'ibindi byaha byose. None se ni iki cyakongera kuduhuza n'Imana?
nta kindi cyabasha kuduhuza n'Imana. Inzira Imana yashyizeho gusa ni Yesu Kristo. Yakobo yarongera avuga ngo iri ni irembo ry'ijuru. Peteri ni irembo ry'ijuru. Mubifuzwa ibihe byose ku cyigisho kivuga umushumba wavuye mu ijuru. Muri ihangana mu kirebe muri softi haravuga ngo Kristo niwe rembo riganisha ku bushumba bw'ijuru. Muri iryo rembo niho abana be bose binjiriye uhereye mu bihe bya kera cyane muri Yesu nk'uko byagaragajwe n'ibimenyetso byahishuriwe abahanuzi maze bigashyirwa habona n'inyigisho zahawe abigishwa ndetse n'ibitangaza byakorewe abantu niho baboneye umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwese kandi banyuze muri we babashijwe kwinjizwa mu bushumba bw'ubuntu bwe. Harakomeza akavuga ngo uwinjira mu irembo niwe mwungeri w'intama. Kristo niwe rembo akaba n'umwungeri yinjiye anyuze muri wubwe. Yesu we yinjiye anyuze muri wubwe kubera igitambo cye ahinduka umwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye. Amagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Yamaze kurekura ize zose azijya imbere intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Rero itangiriro 28:17 aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana ni irembo ry'ijuru niko Yakobo yavuze. Aho hantu hita Beteri ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yakobo yahawe urarika urugendo rwose yagiye yibuka ibyo yabonye maze yamugeza ku kwihana kuzuye. Mwibuke bwa nyuma igihe yahuraga yari agiye guhura na Esawu atahutse igihe akiranaga na marayika ijoro ryose nibwo yahawe umugisha n'Uwiteka. Ariko icyabanje yabanje guhishurirwa ibyaha bye. Muri Yohana 16:8 aravuga ngo Mwuka Wera naza niwe uzatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka ndetse n'iby'amateka. Ntabwo bishoboka yuko umuntu yabasha gukira yabasha kubona gutsindishirizwa atahishuriwe ibyaha bye. Yakobo yagize umugisha wo guhishurirwa ububi bwe kandi byarangiye yihannye abonye irembo rimugeza ku bugingo buhoraho kandi iryo rembo ni Yesu Kristo. Niwe wenyine wahuje umuntu n'Imana, niwe wenyine ubasha kutugeza mu bwami bwo mu ijuru. Umuntu niyinjira muri Kristo azakizwa. Turakomeza tubone mu gatabo k'umugenzi 25 niho hatubwira mu Kristo igihe yari ari mu rugendo akabwirwa ko agomba kunyura ku irembo. Mbere y'uko hagera yabanje gushukwa na bwenge bw'isi amunyuza indi nzira. Muri kiriya gice twasomaga cya 17 Yakobo ajya ahunga niho bagaragaza neza yuko mumbabarire mubifuzwa ibihe byose kuri kigisho cy'umushumba nyakuri niho bavuze ngo muri iki gihe ahari abantu benshi Kristo niwe rembo. Kristo niwe rembo riganisha ku bushumba nyakuri umushumba bw'ijuru. Muri iryo rembo reka tuhasubire gatoya ikigisho umushumba wavuye mu ijuru. Mushumba wavuye mu ijuru 45 ndi gukoresha igitabo cya kera muri ihangana baravuze ngo Kristo niwe rembo riganisha ku bushumba nyakuri. Ariko nk'uko mu gatabo k'umugenzi tubwirwa ko ubwenge bw'isi yayobeje mu Kristo baravuze muri icyo gihe ngo abantu benshi batanga ibitekerezo binyuranye mu zindi ndimi cyane mu Gifaransa baravuze ngo bakora za imagination z'imyizerere zereka abantu uburyo babasha gukira icyaha cyabo ariko bifashishije izindi nzira atari kuri Yesu Kristo.
abantu benshi batanze ibitekerezo binyuranye hariya niho bavuze ngo imagination n'imyezerere y'abatuye isi imihango n'uburyo babitekereje maze babishyiraho kugira ngo bemeze abantu ko bashobora gutsindishirizwa no kubona amahoro mu mana bityo bagashobora kwinjira mu rwore rwayo ariko hari irembo rimwe rukumbi ni Kristo kandi abantu bose bashyize ikindi kintu mu kimbo cye cyangwa bashatse kwinjira mu rugo rw'intama bururiye ahandi n'abashora n'abanyazi bakurikizaho bagaragaza uburyo abafarisayo nubwo bari barinjiyemo bari barinjiriye mwire abafarisayo ntabwo bari barinjiriye mwirembo kuba barinjiye mu rugo rw'intama batanyuze muri Kristo byatumye badashobora gukora umurimo w'umwungeri mwiza n'andi magambo ntabwo nshaka gutindaho icyo nshaka ko tureba nuko hari irembo rimwe gusa ariryo Yesu Kristo mu Kristo rero nawe yabanje kuyobyana bwenge bw'isi ariryo bya bitekerezo binyuranye abantu bafite byabasha gutuma abantu babona agakiza ariko yasanze aguye ahantu mu kaga niyo mpamvu agarutse yihuse anyura mu irembo kandi ubwo yari ahageze yahasanze amagambo page 25 bavuga ngo mukomange murakingurirwa nuko arinjira igihe rero mu Kristo yinjiraga ntabwo nashatse kuvuga igitekerezo cyose ariko yajyanywe ku nzu yitwa musobanuzi atangira kumusobanurira iby'urugendo hari ibintu bitandukanye yagiye amwereka cyane reka mvugemo kimwe kuri page 29 ategeka umugaragu we gukongeza itabaza abwira mu Kristo kumukurikira binjirana mu nzu imbere ategeka uwo mugaragu gukingura urugi rw'imbere ararukingura mu Kristo abona igishushanyo kimanitse ku nzu icyo gishushanyo ni icy'umuntu witonda cyane yari araramye atumbiriye hejuru afite igitabo mu ntoki kirusha ibindi byose kuba cyiza kandi amategeko y'ukuri yanditswe ku minwa ye ibyiza biteye umugongo ameze nk'uwinginga abantu kandi ikamba ry'izahabu imanitse hejuru y'umutwe we ndetse bamuha ubusobanuro bugaragaza uburyo Imana ituyobora uburyo ikoresha n'ababwiriza batandukanye kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'inzira y'agakiza ariko turihuta icya nyuma ubwo uzashaka kucyumva cyose azagisoma icya nyuma kuri page 36 umusobanuzi amujyana bugufi bw'urwuri asanga abantu benshi baruhagaze iruhande nk'abashaka kwinjira ntibabihangare kandi bugufi bw'urugi hari hicaye umuntu ufite ameza imbere ye ariho igitabo n'icupa rya wino ngo yandike izina ry'uwinjira wese kandi mu muryango hari hagaze abantu benshi bawurinda bifurebye ibyuma bafite intwaro biteguye gukomeretsa uko bashobora abashaka kwinjira mu Kristo abibonye aratangara nyuma abantu bose bashubijwe nyuma no gutinya abafite intwaro mu Kristo abona umuntu w'intwari yegera umwanditsi aramubwira ati mutware andika izina ryanjye araryandika maze uwo mugabo akura inkota yambara ingofero y'icyuma atwaranira mu bafite intwaro baramukubita cyane ntiyakuka umutima na gato atangira kubakubita inkota cyane nk'umunyamaboko nuko amaze gukomeretsa ingoma nyinshi kandi aba nuko amaze gukomeretsa ingoma nyinshi abashaka kumubuza no gukomeretswa izindi nyinshi nabo abacamo bose yinjira mu nyumba umwanya humvikana ijwi ryiza ry'abagendaga ku ipfundo ry'inzu maze bararimbira iya ndirimbo ngo injinjira mugenzi ugororerwe ubugingo budashira wabikiwe amen igitekerezo cyo mu mugenzi kiranshimisha cyane ukuntu umukristo yasobanuriwe iby'urugendo akerekwa no ku irembo yuko iteka kugira ngo tunyure muri Yesu kugira ngo twinjire muri Yesu haba habanje ibindi byinshi Satani akoresha byabasha gutuma tubona agakiza hari ibintu byinshi ashaka yuko tuba dukizwa n'imirimo nk'uko byagendekeye Kayini Kayini na Abeli kugira ngo umwe atsindishwe undi ye gutsindishirizwa nuko Kayini yashatse gukizwa n'imirimo ye naho Abeli ashaka gukizwa n'igitambo cya Yesu n'uyu munsi niko bimeze kuri benshi
bashaka kugira ibyo bakora kugira ngo Imana ibemere bitwe yuko batsindishijwe. Nyamara nta na kimwe, irembo rimwe gusa ni Yesu Kristo. Kandi dukwiye gutwaranira kuryinjiramo. Mu ntambara ikomeye page 28, 428, niho hatubwira kwiyandikisha mu ngabo zo mu ijuru. Ntago icyo gihamya nagishyizemo hano, ahari nibishoboka turagisoma. Haravuga ngo ni igika cya mbere, nta muntu ushobora gukorera Imana atabanje ubwe kwishyirisha ku rutonde rw'ingabo zihanganye n'ubutware bw'umwijima. Nicyo kimenyetso cya nyuma hano mu Kristo. Nababwiraga kuri page 36 yahawe, ntabwo ari cya nyuma, agaragarizwa yuko bisaba kwihara. Akihava rero mu Kristo, akimara gusobanurirwa ibigendanye n'ubukristo, bigendanye no kwinjira mu irembo, nibwo yageze noneho ku musaraba aturwa umutwaro yari afite. Niyo mpamvu mu Baromi 10:17 bavuga ngo dore kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Byakozwe n'umwaka 12 hatubwira ko nta rindi zina munsi y'ijuru twahawe gukirizwamo keretse rya Yesu wenyine. Yohana 10:7 Yesu yaravuze ati ni irembo. Yesu ni we rembo ry'intama. Twinjirira muri we tugasohoka muri kamere y'icyaha. We nawe yisohotse muri we kubw'igitambo twabisomye haruguru. Twebwe dusohoka muri kamere y'icyaha tubiheshejwe n'igitambo cya Kristo, kuko Yesu ntiyapfuye gusa ahubwo yarazutse. Uwemera urupfu rwa Yesu akemera n'umuzuko we, yemera ko abasha kumubatura ku cyaha akagendera mu gukiranuka. Akenshi abantu bemera urupfu rwa Yesu ariko ntibemera umuzuko. Kwemera umuzuko ni uko twemera yuko tubasha gutsinda icyaha, kuko ubukristo budatsinda icyaha ntabwo ari ubukristo, ahubwo kuba ari ukwemera cyangwa kwizera nk'uko abadayimoni. Zaburi 26 ni zaburi nziza benshi bafashe mu mutwe, itubwira urwuri. Ni ibihamya byose by'ijambo ry'Imana. Imana imaze kureshya umutima wawe, ikakwereka yuko watandukanijwe n'Imana kuva ukivuka, ikakwereka ubukamere bwawe ko wese uri umunyacyaha. Ntabwo ikurekera gutyo, ikwereka ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, ukamwizera kandi guhurwure, igatangira kukwigisha kugira ngo ugende uneshe. Eliya rero mbere yo kugira ngo azamuke mu ijuru, yagombye kunyura i Beteli, kuko agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo gusa. Rwa 2 Korinto 5:21 haravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ubwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mbere yo kuzamurwa mu ijuru, Eliya yanyuze i Beteli. Imibereho ye yari yarayeguriye Imana, yari yarihannye kandi yari yaratuye ibyaha bye, yari yarakiriye inama y'umugabo guhamya ukiranuka ntiyahawe Laodikiya, byahishuye igice cya 3. Ntabwo 14:20 ntabwo nuko Isiraheli itigeze irekwa, twabibonye mu bihe byose Imana yashyiragaho abantu buzuye mwuka wayo bamaze kwihana kugira ngo bazane ubugorozi muri Isiraheli. Ntabwo bapfaga kuza nkuko yari yatapfuye kujya kuburira Ahabu, ahubwo imibereho ye yagomba kuba yariyeguriye Imana. Nyamara yigeze agira intege nke, yari amaze kwica abahanuzi ba Bali, yari ahuye na Yezebeli ubwoba buramutaha. Niyo mpamvu mbere yo kuzamurwa mu ijuru yagombaga kunyura i Beteli ngo yongere arebe ko nta cyaha cyasigaye, icyaha cyose cyagombaga kwicuzwa. Yakobo mbere yo guhura na mukuru we Esawu nawe yagombaga kubanza kunyura i Beteli, ahishurirwa icyaha cye, ahishurirwa imbabazi z'Imana kandi arihana. Iyo bitaba ibyo, Esawu yari kuza kumutsinda mu nzira agarutse. Iki ni ikintu gikomeye, niko bizamera ku muntu wese wanga kwihana icyaha. Icyaha udatsinda uyu munsi cyo kizagutsinda kandi kigufungira amarembo y'ijuru. Uyu murongo wasohoye kuri Yakobo
n'isezerano kuri twe uyu munsi. Isomo narikunda cyane ni kuva 23 mirongo 23 havuga ko igihe twumviye iby'Imana yatubwiye ihinduka umwanzi w'abanzi bacu n'umubisha w'ababisha bacu. Kubwi igihe murambabarira nihute. Reka turisome kuva 23 murongo wa 23 haravuga ngo ariko nimumwumvira by'ukuri n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe. Yakobo yumvira reka ry'Imana kandi yihana icyaha cye. Byashoje Yakobo atsindishirijwe maze wari umwanzi we ahinduka ahubwo umukunzi we, bituma bahura ahubwo barahoberana. Niyo mpamvu uyu munsi Imana iturarikira kwihana tumaramaje kugira ngo dutandukane n'icyaha cyose. Turebe aya magambo kuri page y'ijana n'imwe abakurambere n'abahanuzi. Abakurambere n'abahanuzi paje 101 gika cya 4 n'icya 5 igihe cy'umubabaro wa Yakobo kizaza. Ibyo Yakobo yabonye muri rya joro byo gukirana n'umubabaro yagize byerekana ibigerageza abantu b'Imana bagomba kunyuramo. Hasigaye akanya gato ngo Yesu aze ubwa kabiri. Mu ntambara ikomeye ho ku cyigisho cya Yakobo, nta mubabaro wa Yakobo ntashyizemo hano, baravuze ngo niho abantu benshi bazamenya yuko bakiranye n'Imana cyangwa baterakiranye nayo. Gukiranwa n'Imana ngo bimenywa na bake. Twumvise ijwi rizanywe n'umushyitsi n'ubwoba. Si iry'amahoro, ayi uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nka wo. Igihe cy'umubabaro wa Yakobo ariko azacyogokamo Imana ihimbazwe. Kristo nahagarika umurimo wo kumuhuza n'abantu. Turi bakurambere n'abahanuzi paja n'imwe icyigisho kivuga 18 ijoro ribi rya Yakobo yaraye akirana. Kristo nahagarika umurimo wo kumuhuza abantu n'Imana. Icyo gihe cy'umubabaro kizatangira. Ubwo kandi umwanzuro w'urubanza rw'umuntu wese uzaba waramaze gufatwa. Kandi nta maraso y'impongano azaba akiriho yo koza abantu akabakura mu byaha. Rya tangazo rikomeye rizavugwa ngo ukiranirwa gumye akiranirwe, uwandiye umutima gumye yandure, umukiranutsi gumye akiranuke, uwera gumye yezwe. Nk'uko Yakobo yari afite ubwoba bwo kwicwa na mwene se, niko n'abantu b'Imana bazatezwa umubabaro ukomeye cyane n'abakiranirwa. Kandi abakiranutsi bazagumye batakambira Imana amanywa n'ijoro kugira ngo ibarokore. Bene Data, ndagira ngo mwese mutekereze iki gihe nta muvugizi uzaba kiri hagati y'umuntu n'Imana n'Imana yacumuyeho. Iki gihe cy'umubabaro wa Yakobo, igihe imbabazi zaba zarangiye, umwanzuro w'urubanza rw'umuntu wese uzaba wamaze gufatwa. None se icyaha urimo kugundira uyu munsi, uwo munsi bizagenda gute? Niyo mpamvu hejuru bavuze ngo muri Yeremiya 33 murongo wa 5:7 twumvise ijwi rizanywe n'umushyitsi n'ubwoba. Si iry'amahoro, ayi uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nka wo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ariko Imana ishimwe azakirokoka. Nibyo, abantu bazaba baramaze kwiyuzuza n'Imana, baranyuze inzira inyurwa, baranyuze muri Yesu Kristo,
w'irembo baratsindishirijwe kandi baragiye banesha kuri buri cyaha cyose baza bafite umugisha wo gukomeza kubaho imbere y'Imana batsindishijwe nayo ariko kuri benshi bari kuzagera iki gihe bakanyinyirirwa ariko Imana ishimwe ku mwana w'Imana wese azagera muri iki gihe yaramaze kwiyuzuza n'Imana niyo mpamvu nkurarikira ngo mwene data uyu munsi ugira umwete wo kubana n'Imana wo kwiyuzuza nayo wo gutsinda icyaha cyose kandi nta kindi kibigushoboza keretse kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwawe ingingo ya 974 muri mu byaduka byo mu minsi y'imperuka muri ihangana nkunda kuvuga ingingo mu gatabo kabanje haravuga ngo ubungubu mu gihe umutambyi wacu mukuru ukomeye ari kuduhongerera twakagombye gushaka guhinduka abantu bashyitse muri Kristo umukiza wacu ntiyashoboraga kuba yaha urwaho imbaraga y'igishuko haba no mu ntekerezo Satani ajya abonera mu mitima y'abantu inzira yinjiriramo ashobora kunyura mu cyifuzo kibi runaka kigashyekengwa maze ibishuko bye bikarushaho kugira imbaraga ku bwacyo ariko Kristo ubwe yivuzeho ati umutware w'abisaraje kandi ntacyo afite Satani ntacyo yashoboraga kubona umwana w'Imana cyashoboraga kumubashisha kubona intsinzi Satani ntacyo yashoboraga kubona umwana w'Imana cyari gutuma abona intsinzi Yesu yari yaritondeye amategeko ya se kandi muri we nta cyaha cyarimo Satani yashoboraga kururiraho ngo amutsinde uku niko abazagomba guhagarara mu gihe cy'akaga bagomba gusangwa bameze mwene data ndakurarikira nawe kugera Beteli maze icyaha cyose kigakurwaho ukiyuza n'Imana ugategurirwa kwinjira mu ijuru nkuko byandikenekeye Eliya igihamya cy'igihumbi 78 kivuga ngo niba mushaka kuzaba bera mu ijuru mugomba kubanza kwebera ku isi imiterere y'ingeso ikundwa akaza mu buzima izizahindurwa n'urupfu cyangwa umuzuko uzasohoka mu mva ufite za ngeso ujye ugaragaza iwanyu mu rugo ndetse no mu bana Yesu nagaruka ntazahindura ingeso muri iki gihe nibwo umurimo wo guhinduka ugomba gukorwa imibereho yacu ya buri munsi ni igena umurage wacu tugomba kwihana ingeso zo mu mico yacu no kuzinesha ku bw'ubuntu bwa Kristo mena kandi tugomba kurema imico myiza uhereye muri imibereho turimo yo kugeragezwa kugira ngo tuzagaragaze ko dukwiye kwinjira mu bikari byo mu ijuru witeka ntabwo ndibuvuga ngo adushoboze yiteguye kudushoboza ahubwo tumwemerere atugeze ku rugero atwifurize intambara ikomeye page 236 iriya ntoya iduha icyitegererezo cy'abari bategereje Yesu mu gihe 844 nabo bari bafite kwihana kumara maje ubuhamya bw'ubuhanuzi bwasaga naho bushyiraho itariki yo kuza kwa Kristo mu gihe cy'umuhindo umwaka w'igihumbi 844 bwacengeye cyane mu ntekerezo z'abantu kuko ubwo butumwa bwamamaraga buva muri leta imwe bujya mu yindi hirya no hino habaye ikanguka rikomeye mbese siko biri kuba n'uyu munsi wa none nubwo habaho gukereza nubwo habaho kugaragaza yuko bamwe batabyumva ariko hari icyo nkunda kuvuga ngo hari n'icyo utabasha gusubiza inyuma kuko Imana ubwayo yivugira abantu benshi bemeye ko ingingo zivugwa zerekeye ibihe by'ubuhanuzi ari ukuri maze ibyo bari bishingikirijeho by'ubwibone barabireka bakirana umunezero ukuri impande zose bumvikana guhamya gukora ku mitima hakumvikana ubutumwa buburira abanyabyaha ubwira abisi ndetse n'abagize itorero guhunga umujinya wenda gutera nkuko hano umuteza wabaye integuza ya Kristo yagenje ababwiriza bageraga intorezo ku bishyitsi by'ibiti maze bakingingira abantu bose kwera imbuto zikwiriye abihana imiburo yabo ikomeye
yari ihabanye cyane n'imvugo yo guhumuriza abantu ko hari amahoro n'umutuzo yumvikaniraga ku ruhimbi rw'ababwiriza ba rubanda. Ese uyu munsi wa none ntabwo tubona ibintu nk'ibi bihabanye mu gihe Imana iri kugaragaza yuko hari ikibazo, hari akaga, abantu bakwiriye kwitegura kugaruka kwa Yesu. Turi kumva imvugo zivuga amahoro n'umutuzo yuko bazaba batubwira igihe ibintu byahindutse, nyamara ibintu birimo kujya mbere. Mwene Data, hakwiriye kubaho kwitonda cyane, kandi Imana yaduhaye ibihamya by'ijambo ry'Imana nk'uko mu Kristo tubibonye. Yabihawe agahabwa akajyanwa kwa musobanuzi akamubwira ibintu byose azahura nabyo mu rugendo. Niko n'uyu munsi Imana yadushyize imbere ibihamya by'ubuntu bwayo, yadushyize mu rwuri rwayo, Zaburi 23, kugira ngo turishe. Niyo mpamvu umuntu uri bwibere intaza, uri bwibere mu mwijima, atari bumenye iyo biva n'iyo bijya. Dukeneye kuba mu rwuri rw'Uwiteka kugira ngo turishe, kugira ngo tugaburirwe, bityo tugezwe ku rugero rukwiriye. Kandi aho ubutumwa bwabwirizaga hose bwakoraga abantu ku mutima. Abari baragize imibereho yaranzwe no guhemukira abandi babatwara ibyabo, bahangayikishijwe no kubibasubiza. Abantu bose bumvaga bamaze kubonera amahoro muri Kristo, bifuzaga cyane ko n'abandi bagira uwo mugisha. Imitima y'ababyeyi yagarukiye abana babo, kandi imitima y'abana igarukira ababyeyi babo. Impaka zitewe n'ubwibone no kwifata nabi yakuweho. Habayeho kwaturirana ibyaha kuvuye ku mutima. Ntabwo bishoboka ko umuntu yakwihana, yanyura mu irembo rya Yesu Kristo ngo abure kwatura ibyaha bye, ngo abure kubireka. Ahubwo byanze bikunze ingingo igerwaho, kandi abagize umuryango bose bagakora ibishoboka byose ngo bafashe abaturanyi babo n'inshuti kwakira agakiza. Kenshi henshi humvikanaga amajwi y'amasengesho avuye ku mutima. Ahantu hose wahabonaga abantu bafite agahinda binginga Imana, abantu benshi bararaga amajoro basenga kugira ngo bamenye neza rwose ko ibyaha byabo byababariwe, cyangwa se basabira ko abo mu miryango yabo n'abaturanyi babo bihana. Mbese uyu murimo si wari ukwiye gukorwa uyu munsi? Kandi ndizera ntashidikanya yuko njye nawe turimo kumva aya magambo n'undi uzayumva ari cyo dukwiriye gukora. Niba twarahuye na Kristo kandi twarihannye ibyaha byacu, twaragize kwatura, twaratandukanye n'ibyadutandukanya n'Imana byose, natwe turinjira mu murimo wo gufatanya n'Imana kugira ngo benshi babashe gukira. Ubuhamya bworoheje kandi butaziguye bw'ibyanditswe bwageraga mu bantu binyuze mu mbaraga ya Mwuka Wera, bwari bufite kwemeza abantu ku buryo bake cyane gusa aribo binangiraga. Ntabwo binangira bajya babura, ariko ntubabemo. Abigisha b'ikirenga mu by'iyobokamana bakuwe mu mutekano udafite ishingiro bari barimo. Abigisha b'ikirenga mu by'iyobokamana, hari abahagarariye iyobokamana, abayobozi by'iyobokamana barambitse hasi umutekano bari bafite, nabo biyegurira Imana. Habonye gusubira inyuma kwabo, gusaya mu by'isi no kutizera, ubwibone no kwikanyiza byabo. Benshi bahereye ko bashaka Uwiteka bafite kwihana no kwicisha bugufi mu mutima. Hari n'abakuru amatorero na pastoro biyeguriye Imana, babona yuko ibyo bari bashingiyeho umutekano bihaga utari ufite ishingiro. Imitima yabo yari imaze igihe kirekire iziritswe ku by'isi, noneho bayerekeje mu ijuru. Mwuka Wera w'Imana yabajeho maze kubwo imitima imenetse kandi yigaruriwe n'Imana, bafatanyiriza hamwe gutera hejuru bagira bati, mwubahe Imana muyimbaze kuko igihe cyo gucura abantu ubanza gisohoye. Abanyabyaha babazaga babogoza amarira bati, nakora iki kugira ngo nkizwe? Ngiki cyari gikwiriye kudutera guhora twibaza buri munsi. Ikintu tuba dukwiriye gutekerezaho kenshi ni uko imitima yacu yakizwa, ni uko ubugingo bwacu bwaba bwiyeguriye Imana by'ukuri. Eliya yabayeho mu gihe cy'umwami Ahabu na Yezebeli, yabayeho mu gitorero ryari ryihuje n'isi,
aribyo busambanyi by'umwuka umwanya ahagazemo cyangwa ubwibone icyaha nibwo bugomba kuranga bariho mu gihe isa n'icyo aricyo turimo gisoza amateka y'isi aho duhanganye n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo abafite kwihana kumaramaje banyuze i Beteli nka Eliya nibo bonyine abasha guhagarara imbere ya Ahabu kandi abo nibo Yohana yeretswe mu gihe cumi na gatanu kabiri yabonye batabarutse banesheje inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo muri iki gitabo cya nakoresheje impine y'igifaransa Prophète Eloi abami n'abahanuzi paji ya 76 na 74 muri iki gihe hakenewe ijwi ryo gucyaha nk'iryo Eliya yakoresheje ngira ngo wenda ntituri buhatinde cyane ariko hakenewe ijwi ryo gucyaha nk'iryo Eliya yakoresheje muri iki gihe nk'icyo Eliya yabayemo hakenewe ijwi ryo gucyaha ni paji ya 76 igika 1-3-4 muri iki gihe hakenewe ijwi ryo gucyaha gukomeye kuko ibyaha bibabaje cyane byatandukanyije abantu n'Imana ubuhemu buragenda buhinduka ikintu kigezweho mu buryo bwihuta abantu ibihumbi bitabarika baravuga bati uyu ntidushaka ko adutegeka n'ibindi iki gihe nacyo hakenewe irijwi ryo gucyaha nk'iryo Eliya yakoresheje nihuse ku ipaji 44 abo bagabura bashimisha abantu kandi bavuga bati n'amahoro n'amahoro kandi Imana itaravuze iby'amahoro bakwiriye gucishiriza bugufi imitima yabo imbere y'Imana bagasaba imbabazi kubwo kutavugisha ukuri kwabo ndetse no kubura ubutwari mu by'imico mbonera twabibonye mu gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa mbere igihe bari biteguye kugaruka kwa Yesu n'abayobozi mu gihe bakamana baciye bugufi biyegurira Imana n'uyu munsi iki Imana iri kurarikira umuntu wese yaba umuyobozi yaba umupasiteri yaba umukristo wo hasi yaba usanzwe ari we wese ararikirwa kwihana kugira ngo yitegure Yesu Kristo ugiye kugaruka rero ni igihe cyo kujya i Beteli ugasuzuma inyubako yawe niba waranyuze mu irembo ugahishurirwa Yesu Kristo ugakurwaho umutwaro ubu ukaba uri mu rwano unesha uwo ni we ufite kwizera kudatezuka nk'uko umugaragu w'Imana Eliya yagaragaje Eliya mu nyandiko z'ibanze paji ya 79 umugaragu w'Imana nimugoroba yavuze ko gato kuri ayo magambo muje w'Imana umugaragu w'Imana Damascene warabivuzeho ariko mu nyandiko z'ibanze paji ya 79 rekanya asome ndumva nimugoroba tutabashe kuyasoma yaravuze ngo nabajije mu marayika impamvu muri Isiraheli nta byiringiro n'imbaraga bikiharangwa yarasubije ati murekure ukuboko k'Uwiteka vuba mukomeze kugira umwete mwohereze amasengesho yanyu ku ntebe ya cyami kandi kuko kwizera gushikamye mugundira amasezerano yayo n'ay'ukuri mwizere ko mubonye ibyo musaba kandi muzabibona ubwenge bwanjye bwerekejwe kuri Eliya yagiraga ibyo yifuza nk'uko natwe bitubaho kandi yasengaga ashyizeho umwete ukwizera kwe kwihanganiraga ibigeragezo kwizera kutihanganira ibigeragezo ntabwo kuba ari ukwizera nyakuri kwizera kwe kwihanganiraga ibigeragezo yasengeye imbere y'Uwiteka inshuro ndwi zose atuma umugaragu we ajya kundebera ko hari agacubona kugeza ku nshuro ya gatandatu nta gace yari yabona kandi atarareka gusenga hejuru batubwiye ngo twebwe tureka ukuboko k'Uwiteka vuba niyo mpamvu muri Isirayeli haburamo umugisha reka dufate ukuboko k'Uwiteka tukugundire reka twe kurekura vuba ahubwo tugire kwihangana nubwo twahura n'ibitugerageza by'uburyo bwinshi tugundire amasezerano ngo maze amaherezo ku nshuro ya karindwi abona agacu nabonye ko twagiye dushidikanya ku masezerano y'ukuri bityo tukababaza umukiza wacu kubera kutizera kwacu umumarayika yaravuze ati mukenyere intwaro kandi hejuru ya byose mutware ingabo yo kwizera kuko ibyo bizarinda umutima bikarinda ubugingo imyambi y'umubi
yaka umuriro Efeso gatandatu. Umwanzi naramukateye abacika intege gukura amaso yabo kuri Yesu maze bakirebaho ubwabo bagatinda kuko ubwabo badakwiriye mu mwanya wo guhanga amaso Yesu urukundo rwe. Ibyo yakoze n'imbabazi ze zitangaje azakura ingabo yabo yo kwizera maze gere ku ntego ye. Bazaba bishyize ku rubuga rw'ibigeragezo bye bikomeye. Abanyantege nke bakwiriye gutumbira Yesu bakamwizera muri ubwo buryo bakaba bagaragaza kwizera. Zirikana ko uzajya mu ijuru waramaze kubona Beteli muri wowe, Beteli nk'inzu y'Imana, Beteli nk'irembo ry'ijuru. Nk'uko Pawulo yabivuze mu Bakorinto kwa kabiri wako na gatanu rimwe ko turi inzu y'Imana mu mwuka, kuva 25:8 bandemere ubuturo bwera nturi hagati muri bo ubuturo bw'Imana mu muntu. Mbese tugomba kujya mu ijuru tumeze nka Henoki nk'uko yari ameze kugeza ubwo amarembo y'ijuru adufungukira kugira ngo twinjire. Ijuru rikabona ko ariyo ntambwe yarayisigaye kugira ngo twinjire. Yesu yaduhaye isezerano muri Yohana 14:23 ni isezerano riri kumfasha cyane muri iyi minsi ngo nitwumvira amategeko ye nitwumvira ubushake bwe Uwiteka azadukunda. Reka turisome Yohana 14:23. Yohana 14:23 aravuga ngo Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondeje ijambo ryanjye na Data azamukunda tuzaza aho ari tugumane nawe. Reka natwe twitondere icyo Imana yavuze kandi imitima yacu tuyegurire Imana. Isezerano nuko ijuru ryose riza rikabana natwe. None se riri kumwe natwe twagira ubwoba ko mu Baroma 8:31 bavuga ngo ubwo Uwiteka ari murande rwacu umwishi wacu yaba nde, ntacyo twabasha kuburira imbere y'Imana. Abituro biheruka rya Lodokiya duhabwa umuburo nk'uko Isiraheli yawuhawe. Ibyaduka ingingo y'190 turimo turagana ku musozo. Ingingo y'190 haravuga ngo muri iyi minsi iheruka ubwoko bw'Imana buzagerwaho n'akaga kose Isiraheli ya kera yanyuzemo. Abatazemera imiburo y'Uwiteka bazagwa mu mitego nk'iyi Isiraheli yaguyemo kandi bazabona uburuhukiro bitewe no kutizera kwabo. Abisiraheli ba kera bahanganye n'ingorane bitewe n'imitima yabo itejejwe no kudashaka kuyoborwa n'Imana kwabo. Bishyanga kurekwa kwabo guheruka kwabaye ingaruka yo kutizera kwabo bwite, kwiyiringira bo ubwabo, kutava kwizima kwabo, ubuhumyi bwo mu bwenge bwabo no kwinangira ku mitima yabo. Amateka yabo kuri twe ni akabarore kakaga katurindiriye mu nzira zacu. Ariko turasoza bararikira kugira ngo dukomeze amaboko y'Uwiteka nk'uko twasomye muri mu nyandiko z'ibanze 79 twekure ku kuboko k'Uwiteka vuba. Tugukomeze nk'uko Eliya yagukomeje igihe twabashije kunyura i Beteli, igihe tunyuze i Beteli, igihe twihariye ibyaha byacu, igihe twitandukanyije n'ikintu cyose cyabasha gutandukanya nayo kandi tukareka kwiringira ubwacu, tukareka kumva ko hari icyo twashobora ku bwacu, tugangayese amaso nta kabuza tuzatsinda. Reka dusoza turebe amagambo ari mu Baheburayo 3:12-14. Abaheburayo 3:12-14 aravuga ngo nuko bene Data mwirinde, nuko bene Data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mu utizera umutera kwimura Imana ihoraho, ahubwo mugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi kugira ngo uwo muri mwe hatagira uwo muri mwe unangirwa imitima n'ibihendo by'ibyaha kuko twahindutse abafatanije na Kristo. Niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomeze
kugeza ku mperuka. Imana idufashe kugira ngo igihe nk'iki ngiki Imana yaduhaye umuburo ukomeye yongera kutubwira yuko ubunararibonye bwa Isiraheli ari nk'ubwacu muri iki gihe. Nyamuneka twitonde cyane, kuko niba igihe cyarageze Isiraheli ikarekwa kubwo kwinangira kw'imitima yabo, ntabwo uyu munsi ari bwo gukomeza kwinangira yarekerwaho ntacyo abaye. Reka imitima yacu tuyegurira Imana, kandi tuzirikane aya magambo yuko twirinde hatagira umwe muri twe ugira umutima mubutizera umutera kwimura Imana ihoraho. Ubuntu bw'Umwami Yesu bubane namwe mwese. Mbifurije Petero mu mibereho yanyu. Bidatinze Umwami wacu azatwinjiza mu rwa wera, nyamara nta cyaha kizinjirayo nk'uko twabibonye mu ngingo y'ibyaduka 178. Imana iduhe kubana nayo muri uyu munsi wera w'Isabato, ikomeze kutwuzuza ubuntu bwayo, kandi duhe kugera ku rugero rukwiriye twifuriza ko tugeraho. Izina rya Yesu. Amen. Reka dufatanye gusenga. Data wera, Mana y'icyubahiro, muremyi w'ijuru n'isi, turagushimye cyane, uhimbazwe. Biratangaje uburyo bwinshi ukoresha kugira ngo abana bawe bagezweho imiburo itandukanye. Muri uyu mwanya wongeye kuduha umuburo ukomeye. Mbere y'uko yari yazamurwa akajya mu ijuru, yagombye kunyura i Beteli. Tubonye ko i Beteli ari irembo ry'ijuru, inzu y'Imana, kandi irembo ni Yesu Kristo. Umuntu wese akwiriye kunyura kuri we, akwiye kunyura muri we kugira ngo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Yohana 17:3 aratubwira ngo nibwo ubugingo buhoraho kwa kumenya kore Imana y'ukuri yonyine, bakamenya ni wowe watumye, ari we Yesu Kristo. Data, ubugingo bwacu twavuze dutandukanijwe nawe kubw'icyaha bwongere kugira imbaraga, kandi bwongere gusubirana udahangarwa kubw'amaraso ya Kristo. Uduhe kubabarirwa nawe, kandi uwo muburo uwugeza ku muntu wese. Reka abumvishe iki cyigisho babashe kuwakira, kugira ngo umuntu wese amenye yuko nta yindi nzira abasha gukirizwamo. Nyamara si ukwizera nk'uko abadayimoni, ahubwo ni ukwizera kuzuye gutuma tunesha icyaha, tukaba tukwiriye kwinjira mu rurembo rwo mu ijuru. Buri wese wabashije gukurikira iki cyigisho, Mwuka w'Imana akomeze gukora mu mibereho ye, kugira ngo mugeze ku rugero rukwiriye, twese dutegurirwe kuzamurwa mu ijuru. Mu izina rya Yesu. Amen.